Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesu ashimwe abari mu rusengero ndabasuhuje Nera n'abazumva ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu Amen afite ibyifuzo Imana yabere igisubizo kandi abarwaye Imana bakize usenga Imana Mwami Yesu urakoze cyane kuduha amahirwe ku ijambo ryawe ngwino twigishe ngwino ugirire neza abantu bose bari imbere yawe muri aka kanya mu rusengero nabazumva ijambo ryawe mu gihe kiri imbere nabo bose buri wese umwiteho kandi buri wese umugire neza buri wese mubere nkuko akwifuza mubere igisubizo muri byose mu izina rya Yesu amen tugiye kumva ijambo ry'Imana tubona mu rwandiko Pawulo yandikiye abaroma igice cya cumi umurongo umwe gusa wa 21 uvuga ngo ariko ku Bisirayeli aravuga ati ubwoko butumva kandi butongana nabutegeraga amaboko umunsi ukira ni ijambo ry'Imana ni ijambo yerekana ukuntu Imana yabonaga ubwoko bwayo bwa Isirayeli ubwoko bukomoka ku mugabo witwa Aburahamu wabyaye Isaka hanyuma Isaka akabyara Yakobo n'abahindu izina kitwa Isirayeli akomokaho n'abana 12 baje kororoka aba benshi bakaba buzuye igihugu cya Isirayeli cyose ndetse abandi bari hanze mu mahanga icyo gihe rero Uwiteka yageze ahabona ubwoko butakimwumva kandi ngo butongana ariko Uwiteka aravuga ngo nabutegeraga amaboko umunsi ukira ibyo ijambo ry'Imana Imana iduhaye nonaha nabategeraga amaboko umunsi wose umunsi ukira ni ukuvuga ngo ahangaha harimo ikintu cyerekana imbabazi cyangwa se urukundo rwinshi Imana yari ifitiye ubu bwoko ariko ubu bwoko bwo ntibubikuzwe Uwiteka ngo iri bagateza amaboko abasaba ngo bahindukire Uwiteka bubaha Imana Imana ikomeze kubabera Imana bayibera ubwoko basabane babe mu busabane bukomeye kuko ni Imana yashakaga ganyine itoranya ubu bwoko yashaka ko habaho ubwoko kuri iyi si burepresentinga cyangwa se buhagarariye Imana kuri iyi si abantu bose bakabona Imana bayibonera muri ubwo bwoko ariko Imana ibona ikinyuranyo cy'ibyo yashakaga kuri ubu bwoko iri jambo rije rimanutse ryerekana imbabazi ubwuzu Imana ifitiye ubu bwoko ariko uyu munsi ni wowe nange turimo kubwirwa Imana iteza amaboko Imana igutegeye amaboko ireba ko wahinduka ugasabana nayo mukaba inshuti ukaba umwana wubaha igakomeza kuba umubyeyi wawe ikaguha ibyo ukeneye byose nawe ukayubaha iki kintu nicyo cyabuze mu Bisirayeli kiriya gihe ariko Imana ikomeye kugira ngo nkubwire ngo Imana iteza amaboko Imana igutegeye amaboko Imana yashaka yuko musabana Imana yashaka yuko uyibona nka papa wawe uyibona nka so nayo ikakubera umubyeyi kuko yo ntihinduka nitwe duhinduka abantu nitwe duhinduka ariko Imana yo ntihinduka Imana iteza amaboko kandi umunsi ukira kuva mu gitondo kugeza saa sita kugeza nijoro Imana iteza amaboko ngo umunsi ukira Imana iteza amaboko kugira ngo irebe ko aba bantu bahinduka Imana yacu itugire neza Imana yacu dufashe twumve uburemere bw'iri jambo Imana igutegeye amaboko irashaka kuhinduka irashaka ko guhindura imyitwarire yawe Imana irashaka kuba mwiza kurushaho Imana irashaka ko uva mu byaha Imana irashaka ko uba umuntu mushya Imana irashaka kubona mu isura nshyashya Imana irashaka kubona nk'umwana wubaha hanyuma nawe yiteguye gukora ibyo ushaka byose
byakunezeza kandi bikahesha icyubahiro. Tugiye gusenga Imana. Imana igutegeye amaboko, uhagaze ute uyu munsi? Sa nkureba Imana imbere yawe igutegeye amaboko n'impuhwe n'imbabazi n'urukundo, ishaka yuko mwagirana ubumwe n'ubusabane. Iki Imana ishaka? Niba atari ukugira rimeze kuri ku ruhande rwawe, kuri side yawe, uyu mwanya afite icyemezo, urebe Yesu agutegeye amaboko, ashaka yuko ugaruka mu rugo rwa Data. Imana ishaka yuko uboneka uri umwana wubaha, uri umwana uzirikana ineza y'Imana. Yesu agutegeye amaboko, ashaka guhera nonaha ibintu bihinduka, ukaba mwiza, ukaba mwiza kurushaho, ukaba intangarugero aho utuye, ukaba intangarugero ku kazi kawe, ukaba intangarugero mu gihugu utuyemo, ukaba intangarugero aho warizwa. Uyu mwanya Imana irashaka yuko ibintu bihinduka, igutegeye amaboko, ishaka yuko ku ruhande rwawe hagira igikorwa. Uyu mwanya afite icyemezo, maze Imana igutegeye amaboko, nawe bigaragaza yuko uyikunze kandi uyubashye mu izina rya Yesu. Mwami Yesu, urakoze cyane. Iri ijambo tugarura mu mwanya mwiza imbere y'amaso yawe. Ningingiye mwene Data mushiki wanjye abari kumva ijambo ryawe muri aka kanya, kugira ngo buri wese afate umwanzuro wo kugira ngo abe mwiza kandi abe mwiza kurushaho, akubahe umunsi ku wundi, byamaje mu izina rya Yesu. Amen. Amen, amen, amen. Yesu niwe shuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha, akatwuzuza na sinzi.